ijambo ryahindura ubuzima ry'uno munsi tugaruke ku mu businessman hano mu mujyi wa Kigali, Bravo Zaidi. Ni umujeni wagiye uvuga amagambo yahindura ubuzima mu mbwirwaruhame zitandukanye, yagiye akora mu gice kijyanye na business ndetse n'imibanire myiza n'abandi. Yagiye aba ubuyobozi bw'inzego z'urubyiruko mu gace k'iwabo ndetse anatangira inzira yo gukora business ahereye ku bworozi bw'amatungo magufi, kandi ibi yabikoraga abifatanya n'ishuri. Nyuma yaje gusoza amashuri yisumbuye aho yize amateka, ubukungu ndetse n'ubumenyi bw'isi. Ariko ubu ntawe uzi neza andi makuru ku bijyanye no gukomeza kwiga kwe. Bamwe bavuga ko ashobora kuba ari kwiga ibijyanye na business management muri imwe kaminuza zo mu Rwanda. Abandi bakavuga ko yiga ibijyanye n'imiyoborere, ariko nta makuru ahari abyemeza neza ko nyir'ubwite ntacyo ajya abivugaho. Abamwegereye bakabihuza nuko adakunda kwishyira hejuru. Gusa uyu munsi ni businessman ubinyujije mu kigo cye yashinze cyitwa Bravo Business Group Limited, gitanga serivisi zitandukanye. Byinshi ku mateka tuzabigarukaho ubutaha, ahubwo reka twirebere amagambo amwe n'amwe yagiye avuga yahindura ubuzima. Yigeze kuvugana: wanga kuruha ukiri muto ukazaruha ushaje. Wanga gukora ukiri muto bimwe ubona ko biciriritse cyangwa bigayitse, ukazabikora nta yandi mahitamo ufite. Kandi ushaje haranira gukora ukoresheje imbaraga zawe zose ukiri muto. Kora cyane, wemere, uvunike, ubareke baseke cyangwa bavuge, bose bazaceceka bagutega amatwi umunsi uzaba wishimira intsinzi umwami cyangwa umwamikazi. Mu buzima ntuzaterwa isoni n'amahitamo yawe, kuko iyo ugena uwo uri we bazakubona wikorera utuntu twawe. Bamwe babona ko uri umuhanga, ariko ntihazabura ababona ko uri injiji. Ibyo ntibizaguca intege. Mu magambo Zaidi yavuze, mu nyuma tuyakomereze kuri iri: biratangaje kubona umunyamategeko atazi amategeko. Ese wavuga ko uzi amategeko ute kandi utubaha ikiremwa muntu? Burya umunyamategeko muzima arangwa no kubaha uburenganzira bwa muntu. Nibyo koko ubwenge bwanyu n'imitekerereze yanyu bibemeza ko turi abahakwa, ariko kuba tudahatswe n'itungo ya ba so mukwiye kubitwubahira. Yego turakennye, ariko na rimwe tuzabemerera kubidusuzugurira. Urubyiruko ni rwo soko y'iterambere, ariko bose siko bakora ibikorwa by'iterambere. Nawe haranira kuba umusemburo w'impinduka nziza, ukora ibikorwa by'iterambere, wirinda ubusinzi. Nta kintu kibi kibaho mu mateka y'isi nk'ibiyobyabwenge. Iyo uhisemo ibiyobyabwenge burya uba uhisemo urupfu, kuko naho uba utandukaniye n'umuntu wapfuye yiyahuye. Si byiza ko dukomeza guhitamo kugira urubyiruko rwapfuye kubera urumogi n'ibindi biyobyabwenge. Haranira guhanga udushya, maze uzaharanire gusiga igihugu n'isi muri rusange ari byiza kuruta uko bisanze. Ntuzabe injiji kugera aho uhitirwamo ibyo ugomba kurya. Nugera kuri urwo rwego uzaba ubaye igitegwanda. Bizatuma utakaza imbaraga zo kugenzura imishinga yawe. Reba ibikureba, kuko bariya uhangayikishijwe no kureba ibyabo bafite aba bahangayikiye kugira ngo ibyabo bigende neza. Mu magambo Bravo yavuze, munyemerere tuyasoreze kuri iri ngiri. Mu magambo yavuze yaravuze ni: izere Imana, ukunde gusenga, usure umubano wawe hagati yawe n'Imana,
uyereke imishinga yawe, ubundi ukore byose bizagenda neza. Bravo yavuze amagambo akomeye cyane. Munyemerere mu magambo yavuze tuzagaruke mu kindi gice cya kabiri.